Ndi kumva nshaka. Turi kuvugana se? Ah, ntabwo ari gutya. Kunshaka gute none? Nshaka neza nyine. Mbese kuba turi kurebana se? Twicanana tuzakura ryari? Nshaka. Kunshaka ntabwo ndi gusobanukirwa pe. Uzabanza uze gukura rero nyine, ntuzongere no kumvugisha. Kunshaka. Twagira ngo nyine ndagushaka ngo tube turi kumwe. Tube turi kumwe. Wandarikiye se? Mm? Wandarikiye? Eh, Yego. Yego pe, cyane ahubwo binateye ubwoba. Ko bivuze ko ushaka gukora sex. Ariko ibyo bintu niyo ujya ubura kumbwira. Aya masaha. Ah, wabyumva ni ukuri. Aho turi no kumwe wamfata ku ngufu. Uyu munsi niriwe nabi. Niriwe ndyamye nubamye ngo mu nda hari kunjya. Ni mu nda hakurya ka cyangwa ni ahandi? Ni ahandi. Ntabwo wagiye ku ishuri se? Nagiye ku ishuri, nanjye ku ishuri ntabwo baryama. Wiriwe none se na iyo ubikorana n'agatipe mwigana ko natari gufuha hari ikibazo? No, nyumva nshaka wowe. Njyewe? Yego pe. Ushaka ngo bazamfunge suzi ko utaruzuza imyaka? Oya, nabigira imyaka. Ntabwo bigira imyaka kuri wowe, ariko kuri njyewe birayigira. Ntabwo nshaka gufunga iki gihe. Bivuze ngo urankatiye nyine. Oya, nkukatiye kuri bimwe banza yuzuye. None se ubundi wavanga umariye iki? Ndagukunda ariko ntuma wishima. Urankunda se ngo bigende gute? Ngo tuzabane igihe nikigera. Tuzabane ryari? Ngaha reka tubane rero. Igihe mbere y'uko kitaragera. Umwaka urangira. Oya, banza uwo mwaka urangire wuzuze imyaka 100 Ah. ku wundi. Nawe rero ngiye mbona urashobotse. Muhe ruswa kugira ngo ubyemere se? Ruswa? Iyi. Shaka ruswa y'iki? Y'amafaranga, y'igitsina, y'iki? Igitsina. Yewe ntabwo nayiguha, nakwemera ngakatirwa. Umva mbese. None se ubwo ngubwo none ubwo urankunda ra? Ndagukunda, wihanganye imyaka 10 n'ingahe, ihangane n'uyu murangire. Oya, ni ukuri ngiye ndi kumva bitashoboka. Birashoboka rero. Uburyo ngushakamo ntabwo busanzwe. Uno munsi hari icyabaye se ku buryo bwawe budasanzwe? Ni iki cyabaye? Bya bindi nawe utayobewe. Ushaka gutwita se? Njye mwese ntinabyara we. Oya, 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 wowe ntabwo wabyara pe. Ubwo ngubwo ibyo ndi kubwira byose uri kunyumvira ubusa nta n'ikintu wamarira. None aha nta kintu nakumarira kuko tutari hamwe. Ariko Habura iki se? Oya, turamutse tunari hamwe ariko nakubwira ngo ihangane kuko.